Turabasuhuje inshuti z'ukubaho tebotoka. Ese muraho ni amahoro. Turabasuhuje, turabishimiye kandi mugubwe neza aho muherereye ku mpande zose zitandukanye z'isi. Twizera ko muri amahoro kandi muri amahoro koko no mu mitima yanyu no mu buzima bwanyu murimo bwa buri munsi. Ibibazo ntibibura ariko ubuzima burakomeza. Life coach Pascaline, karibu ku kubaho tebotoka. Araciyeho agahe ariko turi kumwe turahari. Turahari. Urakoze cyane, ndabaramukije mwese nk'uko ntangira mbifurije amahoro, urukundo, umunezero ndetse n'ubupfura. Mujye mu bimfura aho muciye hose kuko bitanga ubuzima bw'umudendezo. Ubuzima butarimo ubunyangamugayo rwose nta kiba kigenda uko iteka umutima ubucurubanza, sibyo ra? Niko bimeze. Uyu munsi rero tugiye kuganira n'umutima w'umuntu, tugiye kuvugana n'umutima w'umuntu w'umugabo. W'umugabo. Ni umugabo. Hari imitima myinshi itandukanye ariko umutima uyu munsi uri buvuge ni umugabo. Tugiye kuganira n'umutima w'umugabo uri mu rushako, ubana n'umugore we mu buryo bwemewe n'amategeko ndetse banasezeranye imbere y'Imana. Ariko uwo mugabo aka kanya umutima we urababaye cyane, uraremerewe, abayeho ariko ntabwo ariho. Ako iyo mvuze ngo kubaho utariho, umva icyo yashatse kuvuga. Hari ukubaho kubera ko uri c'est l'existence, tu existe. Mu cyongereza bavuga ngo iki? Urahari. You just exist. Uri kubaho, urahari. Ariko ntagomba icyanga cy'ubuzima, ni ugupfa kubaho, right? So ngiye kuvugana n'umugabo rero kandi uramfasha. Umugore we aka kanya atamereye neza, nubwo bwose bahanye isezerano ryo kubana akaramata, bisa nk'aho umugore ahari yibeshye kugeza ku rwego umugabo amusaba ko babyara umwana akamusubiza ko atazigera mubyarira. Ntabwo bishoboka. Akubwo uribaza kubana n'umuntu ukamusaba, ukamukwa, mukajya mu rusengero mugasezerana imbere y'Imana, mugahana isezerano, mukajya no mu murenge mukarahira, ukabana n'umuntu ukamubwira uti mubyare mworo, akakabwira ati reka da, nta n'umwana wanjye uzigera ubona. Aho nteye kwibaza, nanjye ndi bukubaze ibibazo kugira ngo tubashe gukomeza muri iki kiganiro kuko numva kiri special. Oui, turimo turasiga ariko imitima y'abo bantu ni abavandimwe bacu, ni abanyarwanda, nicyo nashaka kuvuga. Ni abanyarwanda. Ese koko ni inkuru ya nyayo cyangwa ni igi? Rwose ni inkuru ya nyayo, ni ibintu biri kubaho. Yes, ni ibintu biri kubaho. Birababaje, icyo ni cyo kibanza. Kandi cyane. Kuko abantu bajya kubana bagakora ibyo bita amasezerano, bakagira icyo bahuriraho bakacyemeranywa cyitwa kubana. Ese intego yabo yari iyihe? Byari ukubana karamata. Kubana karamata. Byari ukubana karamata, ariko bigezemo hagati urumva byabaye ibindi. Kandi umugabo avuga ko rwose nta kosa yigeze akora, ariko birashoboka ko umugabo atari productive cyane. Ashobora kuba adafite umutungo ufatika. Batuye mu kihe gihugu? Mu Rwanda. Batuye mu Rwanda, yego. Ibyo bintu rero biba birimo kwibaza kabiri. Ariko igihari nuko ari abantu bo gutabarwa. Ndashaka ko umbwira wowe uramutse ubaye uri uwo mugabo wabyitwara mute. Abo bantu ni abantu bo gutabarwa. Nibyo turi. Icyambere gutabarwa nuko turi no kubivugaho. Icyambere mbanza kuvuga, iyo mugiye kubaka urugo hari intego uba wumva ufite muri wowe. Kuri buri ruhande. Niko bigenda. Ikindi kiruta byose ni ukubanza kubiganiraho. Ntabwo ari ugupfa kubana. Byose barabikoze, rega ntabwo bapfuye kubana. Ahubwo wakwibaza uti niki cyabaye bageze mu rugo ku buryo batsindwa ku ntego bari barihaye. Kugeza ubwo umugabo yibaza icyo yakora aka kanya. Kugeza ubwo umugore ajya afata voyage cyangwa se urugendo, akagenda nta kintu abwiye umugabo we, umufasha we, umutware w'urugo. Baba bamaranye igihe kinini se ubwo? Babanye mu bihe bya Covid. Haciye igihe. Noneho rero urumva ni ikintu cyo kwibazwaho, kiba gikeneye gutekerezwaho, ariko
mu rwego rwo kubiganiraho hagati yacu ngo twumve icyo umuntu yavuga ikintu twafasha uyu mutima w'umugabo ubabaye ese ubuzima tubamo harimo ibyo duhitamo hari n'ibyo tudahitamo yego yahisemo kubana n'umuntu ese koko ubwo barabanye barabanye nese nti bari kumwe mu nzu ariko rero na bya bindi by'abashakanye ngo ntago bigikunda ntago bikoreka birumvikana niba umuntu yikora akagenda ugasiga uwo witwa cyangwa uwo wowe wagombye kuba wita umutware w'urugo uru kugakora ingendo zitanavuzwe ntabwo baba basangiye ubuzima none si uyu mugabo bigenza udasangiye n'umuntu ubuzima rero numva ntabwo ari umwanzuro ariko harimo ikibazo wari wowe wabigenza ute ikibazo cya mbere gikomeye ngende umugabo ndabanza kwicara nkavuga ngo uwo mugabo wishyize mu mwanya we wishyize mu mwanya we navuga ngo njya kuza muri ibi njya gukundana cyangwa kubana n'uyu muntu ese naramukundaga koko by'ukuri nasanga naramukundaga by'ukuri njyewe nkireba nawe ubwe nkamubaza nakisanga nta makosa mfite nagisha inama ugisha inama abavandimwe ugisha inama abakuruta ariko amene ibanga ry'urugo se ibanga rishobora kumeneka kuko n'ubundi ubwo urugo rudahari wowe uriho utariho kandi aricyo turi kuvuga tudashaka kuvuga ese kuko uwo mugabo ariho abayeho ariko ntabwo ariho aha ni ukuvuga ngo urugo urugo yashatse kubaka ruri gutuma abaho atariho apfuye kubaho gusa ese ni uko ubuzima bugomba gukomeza rero naho twagumye ubundi arazira icyo ubwo ngo ubundi ari kuzira iki ni ukuvuga ngo rero ubuzima hari igihe uhitamo cyangwa ugakora urugendo ariko ugakora urugendo ugafata inzira utagombaga kunyuramo awe ushatse kuba kwahisemo nabi se nshatse kuvuga ntabwo wabyita guhitamo nabi ahubwo ushobora kunyura mu nzira utagombaga kunyuramo iyo nzira utagombaga kunyuramo ukayihuriramo n'uwo mutagombaga guhahurira nene ushatse kuvuga ko birashoboka ko uwo muntu atari we mugore we nyawe niba atarigeze bagira icyo bapfa ngo bavuge ngo ni icyaha bahuriyeho ni amakosa atababarirwa bahuriyeho sibyo ko njye ntanayabona kenshi ibintu byose bishobora kubaho hagati y'abantu babiri cyane cyane abo bafitanye n'amasezerano buri gihe bikemurwa n'ibiganiro ese baraganira ese nibura abahantu umwanya baraganira ariko amubwira ko atakimukunda urumva ntago abimuhisha ambwira ati rwose njye sinkigukunda kuri wowe rwose ntago uri umugabo mba nibaza n'icyatumye ngusanga aho ni ikibazo gikomeye ni ikibazo gikomeye buri muntu wese yakibazaho ese divorce iyo bigeze aho umuntu wihebeye wahaye umutima wawe mwasezeranye kubana karamata igihe cyose ubuzima bwanyu bwose zimwe mu ntego zituma abantu babana ni ugukora umuryango gukora umuryango bivuga no kubyara nibyo ibyo byose nibyo ariko noneho umugabo ari muri icyo kibazo yitwara ate akora iki abigenza ate njye uko mbyumva ndumva twabanza kuvuga tuti ese impamvu itera umugore ibyo ngibyo ni iyihe iya mbere kuba wenda umugabo atarabaye productive ngo abafite amafaranga menshi ahagije nago byatuma umugore amuburira urwo rukundo kuko iyo muhanye isezerano musezerana kuzabana byiteka mu bibi no mu byiza siko basezerana bavuga siko bigenda sibyo hanyuma niba ashaka kuba yamukorera ibintu nk'ibyo ngibyo bivuga ko atigeze amukunda by'ukuri kuko abantu bose bari mu ngo abantu bose bari mu rushako ntago ariko bahujwe n'ikintu cyitwa urukundo ni ibintu byinshi bishobora guhuza abashakanye so mu mpamvu rero zishobora kuba zatera uwo mugore ibyo ngibyo umugabo agomba gutekereza ko ashobora no kuba wenda atarigeze amukunda kuko nabyo birashoboka ashobora kuba yaramubonye mu bihe runaka akagira expectation akagira ibintu amutegerezaho yagera mu rugo akabona ntakibibonye
cyangwa se wenda akaba yari afite pressure y'ikintu runaka kimwihutisha kuva mu rugo iwabo akaba yajya mu rushako, ariko mu by'ukuri atari urukundo rumujyanye, afite iyindi mpamvu runaka, ariko yagera mu rugo akabona ibindi bintu bishashagirana hirya iyo ngiyo, akagira akaba nyine yata n'urwo yari yambaye. Ikindi gishobora kuba cyatera ibyo bintu, njye uko ntekereza kurumva ntago yakubwiye byose ntago urumva njyewe nzi neza mu by'ukuri ibyo bintu uko bimeze, ariko ikindi kintu gishobora kuba cyabitera ni kwa kuntu umuhungu n'umukobwa cyangwa se umusore n'inkumi bashobora guhura muri fiancé bafite bya bintu bya sexual attraction sexuelle rukuruzi ishingiye nabyita nko kugirira ririjyanye ni yes ukumva umuntu wamwiryamiraho ukumva mwasomana ukumva nyine ubuzima burakuganisha kuri ibyo akaba atarafite cyangwa se atarabonye umwanya wo kureba ibindi bintu yakundira icyo gitsina gabo cyangwa se uwo musore cyangwa se uwo mugabo we bitari umubiri, kuko umubiri ntago bawukunda, umubiri barawushima ariko bagakunda umuntu nyirizina wa wundi w'imbere turahangaha ngo dutunge kugira ngo tubashe kubaho kandi turiho. Icyo nicyo gikomeye. So rero iyo abantu babanye bafitanye sexual attraction gusa cyangwa se attraction sexuelle gusa, nyuma y'igihe runaka bya bintu birashira, bya bintu ntabwo bimara amezi menshi. Ntabwo bimara amezi menshi rwose byo kwicara mu ntebe ukumva mwakwicarira umwe akicara ku wundi, birarangira hagati y'abashakanye kuko inshingano ziriyongera. So bishobora kuba byarashize rero akabura ikindi kintu cyatuma akunda cyangwa se yubaha umugabo we. Mu by'ukuri nge ndakomeza mbishingire kuri za ntego abantu biha n'uburyo bwo kuzibamo. Umuntu hari ibintu tuvuga mu magambo, ariko mu by'ukuri kuba ku rugo ni ikintu gikomeye, ntabwo ari igikorwa kikorwa kimwe kiri sansinike, ni igikorwa gihuriramo ibindi byinshi kugira ngo urugo rukunde rubeho. Mwaba mumaze kubyara, mwaba mutari mwabyara, mubyaye ahubwo habaho yongereyemo ibindi. Buriya rero icyo twakita urukundo rwa nyarwo mu by'ukuri rugaragara nyuma ahubwo y'igihe mubana, nirwo bita urukundo. Ese umuntu ashobora kubana n'umuntu badakundana akaba yagira urukundo barageze mu rugo? Birashoboka, njye nkeka ko bishoboka, nkeka ko bishoboka kandi nkeka ko byanashoboka cyane. Mu buhe buryo ni ukuvuga ngo kenshi usanga abantu badasobanukirwa n'urukundo urwo ari rwo, ahubwo icyo nicyo kibazo. Ni ukuvuga ngo kurebana mu nzira, kunyuranaho, umwe akabona ndashimye undi amurebye inyuma gutyo gusa, nuko ukumva uwo muntu umaze imyaka 25 cyangwa 30 ari kuri iyi si nta kindi kimukurutira, ukumva byise kumukunda ukanahita ubyita urukundo. Ejo rero mu by'ukuri ibyo wibwiraga washyize mu mutwe wamutekerezagaho, iyo habuzemo kimwe cyangwa bibiri kwa kwihangana kwawe, kwa kwihanganira ibyo byabaye bishobora kukunanira. Ese koko nibyo twita urukundo? Oya, njye ibyo ngibyo navuga ko bimeze nka kwa kundi ushobora guca ku nzu nziza yubatse ahantu ukayishima ukumva wifuza nko kuyigura, ariko uramutse uhise uyigura ako kanya ushobora guhomba cyangwa se ugasanga wahubutse cyangwa wibeshye. Bisaba kufata igihe cyo kwinjira muri ya nzu ukayirambagiza ukayireba ukabona ikiyirimo imbere, ntibiki biyikoze, ifite ibyumba bingana, kuko ushobora no kuyireba inyuma kandi ari n'irimbi, usanga imbere bayishyinguramo abantu, nta byumba birimo, usanga nta madirishya igira, aho kogera hari, cyangwa ugasanga yaramunzwe hama imiswa. So rero gukunda umubiri gutyo urebeye inyuma, gukunda umubiri gutyo urebeye inyuma ni nko kuba wakunda iyo nzu. Ubundi mu by'ukuri ubonye igihagararo cy'umuntu, ukabona isura y'umuntu, ukabona imiterere y'umuntu, nibwo ufata umwanya wo kumwigaho ukavuga se we nyirizina ameze ate, ese aca bugufi gatoya mu bice byaba bimugize byatuma koko
mukorana umushinga wo kuzabana. Ya soronkeka ko abantu benshi bashobora kuba bakubitwa n'icyo kibatsi cy'ibintu bibera mu muriro mu mubiri bimeze nk'umuriro w'amashanyarazi bagahita bagati waruzi n'ibindi twibanire. Ntago tuzi impamvu nyamukuru nkabibona nk'ikibazo. Ukorera Rubavu wenda utuye Kigali simbizi. Wenda ugenda rimwe mu cyumweru. Cyangwa se ukorera Butare cyangwa nihuye Kigali ugenda buri munsi. Ufite umuntu muhurira muri kwasteri buri gihe. Either uri umugabo cyangwa uri umugore. Uko muhuza amaso cyangwa uko musuhuzanya nuko uri kumureba gutyo gusa inyuma murahurira mu modoka urahitana wagahita mushobora no kugera igihe mugasuhuzanya rimwe mukagera n'igihe muhana amanimero ariko ibyo byose ntibihagije. Ese uwo muntu washakaga niki kizakubwira ko ari bi wowe ubyumva uti niki kizakubwira mbere yuko uvuga ngo nkubwiye ko tuzabana nkubwahaye umushinga wanjye mbere yuko mwihutira kwiruka ngo reka tubane ngo ndumva turi mu rukundo. Heka ko bakagombye hakagombye kubanza kumenyana ukamenya ngo mbese uyu muntu ni muntu ki, kuko buriya gushaka ntago tujyanwa buriya n'urwo rukundo gusa kushaka no gukunda umuntu ariko ugasanga murahabanye ugasanga ntago muzigera muhuza. Twakagombye rero kumenyana twase uyu muntu turahuje ese uyu muntu tuzashobokana ukanamenya n'icyerekezo cy'uwo muntu nizihe nzozi ze n'uhe muntu yifuza kuzaba ukanamenya ngo mbese mugenzi wanjye we arimo aragana hehe cyane cyane umukobwa yakamenye aho umugabo ari kugana kuko umugabo ni umutware aba azamutwara sibyo. Rero nkeka ko benshi tugenda gutya gusa ariko tutazi ngo dutwawe hehe ariko nanone ugasanga abagabo nabo bafashe abagore batagira icyerekezo badafite iyo bajya mu by'ukuri kubana babyita na ni partnership. Hari ibintu ubuje kuzuza mu buzima bw'umuntu nawe hakaruba buryo azagushoboza kuzuza bya bindi mu buryo bw'intego zo kubaho cyangwa se purpose of life umuntu akaza supporting undi kugeza igihe asohoreje icyo yaremewe. So rero ntago twabyinjiramo cyane kugira ngo tubashe kumenya impamvu cyangwa se uburyo izo iyo couple yabanye ariko mu by'ukuri ibyo ni ibintu bimwe bishoboka cyangwa se wenda ukasanga umugabo nako umugore yatwawe n'irari aho yubura amaso akabona abandi bagabo hariya bakamutwara umutima akibagirwa wa wundi wiwe cyane cyane kw'abagabo mu gihe muri gutereta ni dosima mwafunguye iba yaka umuriro ariko iyo mugejeje abantu mu rugo mufungura izindi dosiye si byo se harugomba beshye mufungura izindi dosiye ya mitomo ikabura ibintu byose bikabura kandi mu by'ukuri abagabo abagore bakunda ibintu bibaca mu matwi yagera hariya hirya rero yahura n'ababasha kubimubwira ugasanga bamwibiye umutima but uko byagenda kose uwo muntu uwo mugabo uhuye n'icyo kibazo ariho kubwe abayeho kubwe agomba kumenya ikimukwiye ibyo byose akwiye umunezero. So ntago rero washakira umunezero aho wawe uburiye nk'uko wabivuze nge numva yatangira mu biganiro akaganiriza umufasha we uko ashoboye baba bafite imiryango akayihamagara akababwira ati ibintu bimeze gutya na gutya bwanima arashaka igisubizo akababwira ati ibintu bimeze gutya na gutya tubanye gutya nagize ntya ambwira atya ese nkuri kintu mutwunge sibyo bakagerageza yagera aho ngaho kamera nka kwa kundi umusirikare abasirikare yo bari ku rugamba umwe akaraswa n'umwanzi ntago burya bagenzi be bamuta baba baramugumana baramuvura baramutabariza niyo yitabye Imana burya baramuheka ntago bamusigaho ngaho ngo bigendere agashobora nayo kumurwaza niba koko yaramukunze by'ukuri agakoresha uko ashoboye kose kugira ngo arebe ko wa mugore we wa mufasha we yazagaruka mu murongo
byazakwanga yabona atsinzwe akibuka ko nyine inshingano zari ukubaho kandi ariho kandi ko ubu buzima atari ubwiteka ufite igihe buzarangirira nawe akiyibuka agafata igikwiye byaba ngombwa akabana atandukana akamureka akabaho inzira ye nawe agakomeza ubwo buzima bwe sinzi wowe niba cyo nashakaga kongeraho ubu buzima ni bugufi tubaho dufite iminsi mike yo kubaho kuri iyi si no muri uru rugendo dufite ariko mu byukuri iyo umenye icyakuzanye niki kikubesheje hano kuri iyi si ubu niyo wamaze kumenya neza ikikubesheje hano aho uri bigufasha gushyiraho inshingano n'ibintu ukeneye kuzageraho nabyita intego z'ubuzima intego zawe z'ubuzima iyo wamaze kuzishyira imbere hakazamo n'intego yitwa kubaka umuryango ariyo buri muntu wese abarota kugira ngo yumve ko ari cyagezeho umuryango ntushobora kuwugira kandi uwo mugomba kuwubakana agufata gutyo rero niba ari imwe mu ntego z'uwo mugabo yari afite narwane ku rugo rwe yubatse uko abishoboye kose nashaka kuvuga ngo nukurwana ku rugo rwe uko abishoboye kose akicara akavuga ngo buri ntwaro nari mfite yo kurwanisha ngo ndwane ku rugo rwanjye nubatse nayikozeho narashishije umwambi byanze nafashe abarabyuma nahamagaye abantu buri bwoko bw'intwaro bwose yakoresha ngo arwane ku rugo rwe arurinde ndavuga kurinda umufasha we kugira ngo bubakane communication yayikoresheje basenze basabye Imana yabahuje ngo ibafashe yamwiyegereje biranga byanze mu rugo hagati yabo bombi yashatse bake bashoboka b'ingenzi baragerageza byanze yegereye abandi bo mu muryango hagutseho gatoya byanze rero umuntu akagera ku rwego akubwira ngo nta n'urukundo burya ngo ufitiye byararangiye kandi sinzijyana na kubyarira kandi zimwe mu ntego zawe umbwira harimo no kubyara ariko nge siniteguye kubyarana nawe buriya umuntu aba yamaze kukubwira ko atakigukeneye nge niko mbifata ikindi nawe wareba ku ntego zawe uwo mugabo namubwira ngo intego zawe wowe wari warihaye ni izihe urugo wifuzaga rwaruruye ese niba wabirebye neza ukitegereza ugasanga amakosa ariyo yose yabayeho nta kibazo ariko nibura wowe warwanya intambara zose zishoboka ngo urinde urugo rwawe ariko byanze wakoze no kubavandimwe no ku nshuti byanze no kuba pastor na padiri icyo gihe rero ukarabira imbere yabo bose ukababwira uti sinjye bivuyeho n'ikimenyimenyi mwabyiyumviye mwanabyiboneye ndababaye ngiye gufata igihe cyo kwitekerezaho no gutekereza ku minsi yanjye yo kubaho muri iyi si no kongera gutekereza ku ntego zanjye muri ubu buzima aho nakoze amakosa mnyakosore hanyuma mbashe kureba ko nakomeza ku ntego zanjye z'ubuzima ndatinda ku ntego kubera yuko n'ibi bigo byose zaba inganda byaba bakora ibintu byose bitandukanye byose biba ari imishinga n'ubukwe rero ni umushinga ibintu byose ni imishinga rero ushyiraho intego zawe biba bishobora kuba zigeraho kuri pourcentage cyangwa kukigereranyo runaka mu gihe runaka rero iyo utazigeraho ureba amakosa yakozwe mu bihe byatambutse ukayakosora mu bihe bigiye kuza iyo rero wabikoze gutyo ukabirwanaho buri gihe hari n'igihe biba ngombwa ko produit runaka muzo wakoraga niba uru ruganda uyikuramo ukayivana mu murongo y'izo ugomba gukomeza gukora ugashyiramo iyindi nshyashya rero ni muri ubwo buryo twese twagombye kubitekerezaho igihe ibintu byose wagerageje byanze we ikindi ariko ukomeze mu bundi buryo ya ikindi ntago deception yose ari echec hari igihe ujya mu bintu bikanga neza burundu donc deception nko gutsindwa ibyanze byose ntago ari nk'igihombo cyangwa se wenda nk'igihano ahubwo hari igihe ujya mu bintu nk'uko atangiye kubivuga ugaca mu nzira itariyo rero ugahuramo n'ibyo bintu bikugonga kugira ngo wo gukomeza
bika ngombwa ko ushaka gusubira inyuma ugahindura icyerekezo ugaca mu nzira ya nyayo. Abagabo benshi baba bafite abafasha bameze nk'abo ngabo, hari igihe abo bafasha baba atari bo cyangwa se hari ikintu baba bari baraje kubigisha mu buzima bwabo, hari role runaka baje gukina bakaba bayisoje. Rero tubayeho ku bwacu, umuntu wese burya abayirebaho, natwe birakwiye ko twishyira ku mwanya wa mbere kugira ngo tumenye ibyiza se cyangwa se ubuzima budukwiye, kuko nta wundi muntu uzigera ubuduhereza. Abo bagabo rero babirebeho neza, babitekereze, barebe ikintu bakora, ndetse n'uwo nguwo umeze gutyo byumvikane ko atari we wenyine, hari abafasha, hari abagabo benshi yesi bafite ikibazo nk'icyo ngicyo. Ikindi nabwira uwo mugabo, ntago umugore n'umugabo bagiye kubabwira ko kugira ngo babane bagomba guca mu mategeko ngo basinye, nibarangiza ngo bajye no mu rusengero imbere y'Imana gutya gusa. Nuko atari igikorwa cyoroshye, nuko atari igikorwa gikorwa n'umwana w'umuntu. Nukuvuga ngo mariage cyangwa se urugo ni nahantu hagomba gukunda kuko harimo Imana. Icyo kintu uvuze kirakomeye, uvuze ibintu bibiri bikomeye by'ingenzi. Bimeze nko kuvuga ngo turi ku isi, kandi isi irimo ibiruhije byinshi, irimo ibikomeye byinshi, irimo ibizazane. Ariko dore mwabantu mwe amategeko y'isi ngaya, ariko dore mwegere n'ijuru kugira ngo mubashe kuba muri ibi ngibi. Niyo mpamvu uvuze ikintu gikomeye, ibintu bibiri bitandukanye, kubaho ku mategeko y'iyi si, ariko ukagerageza gushyiraho n'amategeko aganisha ku by'Imana. Ni ukuvuga urugo rwawe rukaba mu Imana, ariko rukabamo n'ubu buzima bwacu tubaho bwa buri munsi bwiza. Ibyo bintu bibiri bidahuye ngo bikorane, kenshi muragorwa. Yes, ni ukuvuga ngo rero umugabo nakunda umugore we, hanyuma rero ko umugore we yamugandukira. Umugore utaganduka, umugore utagandukira umugabo we, ntabwo aba afite kubaho kw'Imana mu buzima bwe, ntabwo aba yubaha Imana. Nkurikije uko nabyumvise, ntaguciye mu ijambo, nkurikije uko nabyumvise ku rugero rw'uwo muvandimwe, nta kubaho kw'Imana ntabwo ari urubanza nciye, kwaba kuri muri uwo mudamu. Mu gihe umugabo yaba amubaza gutyo mu buryo bworoheje, ari umuntu babana mu rugo akamusubiza gutyo, byanze bikunze kubaho kw'Imana kwaratakaza. Yes. Icyo yamaze gutakaza ni Imana mu rugo. Yes. Ni ukuvuga ngo rero niba atamugandukira nta bumana afite muri we. Niba umugore ashobora guhaguruka akagenda akaba yajya kurara ahantu runaka cyangwa afata urugendo akagenda atabwiye umufasha we wo bashakanye, ntagafite ubumana muri we. Kuko hari uburyo abantu bafite Imana bitwara, hari uburyo abana b'Imana babaho, kandi umuntu udafite Imana muri we nta rukundo agira, kuko Imana ni urukundo. Nkurikije n'ibyo vuga, uwo mudamu cyangwa se uwo mubanye wa mugabo we, kuko yavuze ngo turi kuvugana n'umutima w'abagabo, mutima w'umugabo, wa mugabo we ubabaye aka kanya, ariko akababaro kaba gashingiye ku mudamu mwashakanye, akandi bikakubaho nta ruhare wabigizeho. N'urugendo rw'ubuzima, ariko hari icyabikorwaho, hari icyo wabikoraho. Wari ukiri kuvuga kuri izo nkingi ebyiri zikomeye, ariko iruta izindi ni ibyo ngibyo byo kubakira ku Mana, urugo rwanyu mukarushingira ku Mana, bityo ikavugira ikanakuvugira aho utari kubasha kwivugira. Yego. Ni ukuvuga ngo aho hantu nuko watekereza. Yes. Nari nkikomeza nshaka gusoza mvuga yuko nta Mana nta buzima. Abuzima butarimo Imana nago bukunda. Udakunda ntazi Imana, utazi Imana ntiyakunda, nta rukundo nta Mana. Bivuga ngo rero wa mugabo we ndetse n'abandi bose muri rusange, ntago twakugira inama ngo ukore iki ngiki. Ntago ushobora gufata umwanzuro w'ikibazo utarimo gufiringa cyangwa se udafite, kuko nshobora kugushuka. Njyewe
nkubwiye uko mbyumva nundi yako jewe na nawe ubwa umubwiye uko byumva nk'umugabo ni wewe kwicara agashyira ku munzani akareba ibikwiye akurikije ibyo tuvuze ndetse nabandi bose babashire kudukurikira bari bubishyire muri comment bavuge nabo uko babyumva uwo mutima bavugane n'uwo mutima w'uwo mugabo ukomerekejwe n'urushako rw'umugore utamumereye neza kandi nta ruhare yabigisemo hanyuma narangiza afata icyemezo abona kimukwiye bitewe n'uwo yifuriza kuzaba bitewe naho agana cyangwa se wenda no kuba rota kuzaba papa w'abana kandi uwo bari kumwe akabona nta kizere gihari amahitamo nayi ntago wabwira umuntu ngo kore iki ngiki kuko baho te botoke ntago ibyo bintu tujya tubikora tuvugana n'umutima wawe hanyuma ukakongorera kuko igisubizo kiri muri wowe ibisubizo biba muri wowe kuko ni naho Imana ituye kandi niyo igufasha ikubashisha muri byose rero niwe wo kwifatira umwanzuro ndumva ruko ngo twabigenza ibyo byose turamufashije kandi nabandi bose mu byukuri rero yego nibyo mu byukuri ubundi mu kugira nabantu inama mu kuganira mu kugira inama hari namakosa akorwa mu ntangiriro yego twa tukiri kuvuga kuri ibyo ese nayahe makosa yo kwirindwa na mbere yuko narura rugo ruba kuko twavuze kuri ibi biri kubaho urugo rwaramaze kubaho mbese sibyo ndi twatangiye tuvuga by'uburyo umuntu ahitamo yacu rwose dukwiye kwirinda ibintu bingahe kimwe ariko twabivuze twabivuze dutangira twabivuzeho keretse nushaka kubishimangira mu by'ukuri kuko nicyo kintu ubona kiri gukora ku ngo nyinshi haba ari hano haba nahandi muri icyo gihugu muri ibyo bihugu byacu ni impande zose ariko kwitwararike umenye intego z'ubuzima bwawe umenye ushaka uko agomba kuba meze umenye kubiha igihe kandi Imana tuvuga uyitangirane muri urwo rugendo utangiye muri uwo mushinga utangiye ntukajye uyibuka gusa kuko uhuye n'icyo kibazo ntukajye uyibuka gusa kuko wamaze kugonga urukuta cyangwa waciye mu nzira itariyo ngo abe aribwo wibuka kuyibaza ahubwo mbere y'uko utangira iyo mishinga yose mbere y'uko uhura n'uwo muntu muzabana banza utangirane nayo yibwire aba ari iguherekeza muri ibyo ngibyo yego urakoze cyane ndumva dusoreje ahangaha ibyo ari byo byose njyewe navuze uko mbyumva nawe wavuze uko ubyumva n'abandi bose bari butubwire uko babyumva muri comment hanyuma uwo muntu uwo mutima w'uwo mugabo ndabizi neza ko Imana iri bumwongorere hanyuma akabasha kuba yayitamo gusa hari ikintu nshaka kuvugaho kindi uburyo dukora communication uburyo tuganira hagati yacu tugomba kubikosora ndagira ngo nsabe abantu bose babana nk'abashakanye muri rusange ngo ntimukajye mupfa kuganirira aho mubonye hose ntago ari ngombwa ko mugirana ibiganiro bitikura cyangwa se bituma mushwana mu buriri uburiri nubwo kuryamamo mukaruhuka ndetse mukagirana n'umushyikirano wanyu ntago ariho baganirira ibibazo ntago muguhurira mu mesikare cyangwa muri koridoro ngo mubwirane ibyo mugomba kubwirana ntabwo muhamagarana kuri telefone ngo mubwirane byose mushaka aho mugomba kuganirira kandi n'igihe gikwiye cyo kuganiramo akaba ariyo mpamvu nshaka gusaba ntsindagiye ngo buri wese agire ukubaho tebotoke mu rugo rwiwe gira ameza utereka ahantu uganiriraho ukubaho kwanyu nk'umuryango wowe na madamu wowe n'abana wowe n'umukozi wo mu rugo wowe n'abagusuye mugire ahantu hihariye h'umwihariko mugera mukumva ko hari ikintu runaka mugiye kuganiraho kukubaho kwanyu kugira ngo mashe kubaho kandi muriho buri muryango wose nushaka kukubaho tebotok ukubaho tebotok n'ameza ashingiye ku maguru ane amahoro urukundo umunezero no gukiranuka igihe cyose wicaye kuri ayo meza ujye umenya kuri gushaka ibyo bintu bine kuko nibyo bitunga roho zacu yego ngo rwagira ikibazo na kimwe ruramutse rufite ibyo bintu ruramutse rufite ayo meza y'amagura ne nk'uko yavuze nk'uko yasobanuye ayo meza akaba ariyo
bahera aho baganira kuri ibyo bintu byose numva nta kibazo buri kantu kose kagamije amahoro kaganije urukundo kerekeye ku munezero kerekeye kugukiranuka mujye mwicara ku meza yo kubaho te botoke muzayatera ahantu runaka muganire ni mubishaka mujye mutumira Life Coach Pascaline aze muganire musangira ayo mafunguro atunga roho zacu kuko nubundi ijambo rya bavuga ngo mukundane bamwe kubandi umunyantege nyafata ikiganza afatwa ikiganza n'umunyembaraga kugira ngo dukomeze urwo rugendo nicyo tubereyeho rero kuko nago turi biremwa by'inyama n'amaraso nago turi biremwa biri fizike turi biremwa by'umwuka ababasuye mubajyane ku meza abaje kubunga mubajyane kuri ya meza mwo kubajyana ku meza muriraho mwo kubajyana mu buriri yes namwe abo mwunga mugira ahantu humwe hariko hubashywe hari amahoro hari urukundo hari umunezero n'ubupfura cyangwa se gukiranuka maze tubeho turiho kandi tubere nabandi abo mumaro murakoze cyane naho ubutaha.